Erege gasozi gashizeho intwari imbwa zita amazina yazo. Wazerere mu mutwe wakawe no kureba ibyiwawe ugacungana n'ibyawe. Ibyo birimo birapfuka kujya kureba iby'abandi. Urinzererezi mu mutwe. Fatakumavuta raho ngaba yazerere yatangiye kuvuga ngo agiye kure. Ibyo ntago bimura nta nitabishizwe kuko ntabwo ari we nyiri yo cano. Jay Squeeze ni umunyamakuru mwiza. Mu bana bari munsi harimo abashobora kuzamufatira urugero bakabikora neza kumurusha mu myaka itaha. N'abashobora kuzafata ibyo kuri Dakati bakabikora neza kubarusha. Ntabwo bivuze ko ngaba ari bo Kampala. Impimburo TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Impamvu hit nyiravuna mu Rwanda rusaka gatwiko kabagatwiko ngira ngo umunsi ashize mwabonye fatoroje. Fatakumavuta arimo gutwikira ngo album ye yitwa fatoroje. Aragenda urebya list nkukorere list uyirebe neza. Super manager Junior Rocky DJ Brian urumva Gaga. Abo bantu baramutse bavuze muri iki gihugu YouTube irahungabana. Urumva? Niba yagiye arafata. Arabamanuka rero. Ni namarobo, ni bi Sofia. Abavuga nabi koko kugira ngo no bazamugarukeho. Superman. Superman araza muvugaho. Urumva? Amuvugaho. Gagaraza byose abishyira hanze numvise Brian avuga ngo nta siramu akazana n'umuntu ahamagara akabivuga urumva ari giherero ukora ikintu ari ikintu cyari cyoroheje kigata gikomera muri bitakekaga urumva Fatakumavuta rero kuba yaravuze ngo Gaga yaramufashije nta ubyanze ariko ntabwo ariko abantu bose bakoze ibyo bintu ariko babirata umuyoboke yafashije abahanzi benshi ariko ntabwigeze agaragaza bije yashoye ntabwigeze agaragaza ingufu yakoresheje anu nakavuga ngo afata ngo Rocking akamwigisha gukora interview ngo uko ari bibigenze mu kiganiro ngo na Junior ese uwo mwanya rawubona ko naba arimo gutegura ikiganiro kasanga ari ikibazo abantu rero cyo nabwira nti bahumuke bave mu bintu byo gukurikira aho ibicu byerekeye bareke nako kumera bareke kumera nka bya bicu bikurikira inkubi hindi ahubwo bo bavuge bati twebwereka dutegereze iki kintu rero urumva gutukana mu itangazamakuru ntekereza ko niba uri umugabo nkafata ku mabutu ufite urugo ufite umugore n'abana ugasanga uri murasebanya kuriya bari abana niba ubuhemukira ejo hari umufana warokishora kuba mwarimu hari umu ushobora no gusanga abana barukeje wundi batumvikanye n'abana bawe kandi bitarutse kuri we ku magambo nkayo ngayo y'ubobwa yamateshwa amagambo na kuvuga ntabwo amagambo mabi na rimwe azigera agira umumaro n'ese bira ntidushora nko kubyita nko gutwika bika gutwika rega ni gutwika nta ubyanze n'ese uko abantu twikira muko akavuga ngo yakoze ubukwe hari urekarama ariko se kuki nta uratwika ngavuge ngo napfuye twongeye tumone yazutse kuki batwika bakora ubukwe ngo bavuge ngo umuntu runaka yapfuye none abantu bambare amafoto yo kukiriyo na serikali bayizana bashyire hariya ubundi turangiza mukanya tumuntu avuga ati barambeshye sinapfuye nta muntu uratwika yapfuye uretse bya bigambo twumvishe bya bihuba byakwiriye ngo babitse Israel imbonye urumva ariko ntabwo Israel imbonye ari umuntu wo kubika kuko yakora nta n'ikintu gishyashya yahise asohora ngo tuvuge ngo nicyo yatwikiraga oya ahubwo ni inkuru nyine yavuzwe kwa kuno umuntu yidimukiza akavuga ikijambo kibi ise kuvuga ikijambo cyari cyo cyamukoze ntacyo nukuvuga ngo rero gutwika ntago bivuze ngo twikire mu bintu bibi nje ko nigana se ndi voice imiteta yego nayo naza nkavuga ngo nayo naza mu bintu mvuga kumva nimo ndavuga amagambo y'urukoza so ndimo ndavuga ibintu by'ibishego n'ese nuko nanuye kubivuga ntabivuga ahubwo gerageza nibyo urimo gukora nawe ushyire iminyure bwenge urebe ngo ese ibintu ndimo gukora amagambo arimo ibitutsi nta kintu amara icyo kintu nakubwira ibintu birimo gutukana gusebanya nta kintu bimara none se Fatakumavuta nabonye bamusubiza bamutuka bya hatari abamututse rero nabo ni nkawe kuko ntabwo ibyo yavuze kubera yivuze ntabwo yivuze ko bari bakwiye kumutuka ahubwo bari bakwiye kumugira inama rero umuntu uzumva ngo watukanye ntakugira inama burya nawe ntayabayigiriye ahubwo nawe ntabataniye nawe
niba rero wababajwe nibyo yakoze wimutuka ahubwo mubwira uti wahinde ukitwara gutya wenda zakurikira inama ariko numutuka azongera ahubwo yumve ko umwobrije kongera gutukana hera abanyarwanda nicyo kibazo tugira ubu ngo mu kiganiro ndabizi hari uwugiye kumanuka hano hasi antuke ntabwo se urantuka ko kuri iri jisho ryangera ingana gutya rinini ingana n'igoro rya rukono nta kintu gihindukaho urumva ntabwo ndi bupfi kubera ko wamvuze kuri comment yawe washyize kuri YouTube se ko nta atari no kuri YouTube yange washyize wenda ngo urayimurikira abantu cyangwa wancunzura na ipostinga ko nta ahubwo ni nkusanga ndamuharayike ni umusanga yakuvuze nabi ndamuhakarayike nawe yibereho nkuvuga ngo ure mu buzima kugira gute kureba ibintu byose ukabiyungurura nkubirengo uhita ukora ibintu ukayungurura nge narebye ubwo bukwe ndabure uko barimo kuvuga mpita nyungura ndavuga ntabwo ubu ntabwo buri ntabwo abaye none se buriya wenda nkafata kumavuta aramutse agushyizemo nawe akasaka kuvuga nabi kuriya we wabyifatamo hari ikibazo se fata kumavuta mvuze nabi shuhu ni uburenganzira bwe rwose umunwa nuwe uburi umuntu wese afite uburenganzira ku kuvuga ibyo ashaka amvuze rwose akavuga ati kiriya cyana akavuga n'uburara bwanjye ndabizi ubu yahita agenda agashaka inkuru ahimba akayizana akayitura hasi akayishyira hariya akavuga ko ari nawe wagufashe kugira ngo ube akavuga ko yampaye amafaranga ngo mbe superstar njya gushaka uburyo mba superstar nta kibazo rwose akabivuga ntacyo bintwaye none se biriya bintu byo kwirata ko umuntu yagejeje undi muntu ahantu biriya byo nubuka birimo ubukabo erege agasozi gashizeho intwari imbwa ziyita amazina yazo iya gashozi agasozi ugashizeho intwari imbwa ziyita amazina yazo ubwo agasozi ninde imbwa ninde oya kugira ngo ndumve neza abanyarwanda bajye babyumva yego ni ukuvuga ngo niho twa dufite manager ta dufite umuhanzi nka sosomado uzi kuririmba agatabaruka tuzabona undi muntu uzamwiyitirira ariko atanabizi umuntu usanga yise Bruce Melody atanabizi bivuze ngo twa dufite urugero rwiza nitangeho urugero niba mwana afunza hari urumva akabarimo gukora urumva yego aramutse adahari nakigaragambya ndi mwana afunzi cyangwa nkiyemera nkavuga ngo ngiye ndakomeye ndi mwana afunzi mvuga nka we ndiwe urumva hanyuma abantu ubundi ngo mbamwiyise nyine ni isizina rye kuwe yakoze igikorwa cy'ubutwari yenda kitagero ntabwo ndi uwo nguwo ninge nakavuga ngo ngiye gukora ibintu nkavuga ngo ngiye gukora ibyo ajyanye ngiye gukora kuri radio ariko ngiye nevuga nka we ndi imbwa kubera ko niba ngiye gukora kuri radio cyangwa ngiye gutangaza amakuru ku baturage nkagiye navuga mu ijwi ry'iriya mu ryo fite ijwi ryanjye navuga abantu bakumva yego no kubitangaza makuru nkora ntabwo mvuga muri rajwe iri ni ijwi ry'ubukomedi ntabwo gyewe ndi mwana afunze ni mwana afunze kopi ndamwigana sibyo ariko ntabwo nzajya gukoresha izo nyungu ry'ijwi rye ngo nzikoreshe mu nyungu zanjye bwite no ntabwo bishoboka impossible rero bivuze ngo agasozi gashize intwari imbwa zihita amazina yazo bivuze ngo niba muyoboke yari ahari akaba arimo gukora ibikorwa byo gufasha abahanzi akabashyira muri management akabahereza amafaranga bagakora uyu munsi akaba bisa naho imbaraga zimwe zagenda zisa naho zigenda gakeya hazabona ukundi umuntu uzaza afasha umuntu umwe namara kugera ku rundi avuze induru tanye kuvuga ngo muyoboke ndamuruta kandi uriya musaza yarakoze ibintu byinshi n'uyu munsi agikora yes ubutumwa rero buzingiye mahugu agasozi gashize intwari imbwa rwose zita amazina yazo uza dufite bacu kivara benshi mwisi babyitwa nta igiye yagende dufite bakadafi benshi bitwa bakadafi barashinye ku kadafi yari intwari yari uwo muntu byitwa n'umunyarwanda pire iwabo ni hari amuntuza za rugumbashi nako za rugumbashi ni muri Kongo ugasanga kadafi nta namuzi ariko ugasanga arabyitwa ko iki kadafi yari intwari ubwo ubyiyise niyo yakora iryo zina rigakura aza mu kugenda mu izina ry'abantu ubwo ni ububwa haranira kuba uriwe wowe wanyawe wenyine kandi uharaniye kuba umugabo ukora ibikorwa byubaka amagambo yareke n'ibikorwa bivuge ndetse ubu ngubu ibikorwa ni umuhanzi aho kuvuga ngo ugiye ngo njye ufite indirimbo oya yizana ibivuge uyihari uyerekane ibyo rero nibyo genda nemera nibyo ashingira ufatorojiro ufata ku mavuta wiza kuvuga ngo ufite arubamu yizane uyerekane ubwire abantu bagukurikiye utaje gutukana wayizanye hari uwanga hari uzanga kuyireba narimo numva ari kubwira superman ni supermanager amubwira arimo aramuserereza ukuntu afite cano ariko cano ye itarebwa nk'uko stati ya Jesu izirebwa n'isubiye ndoriramureba aba yazerereye mu mutwe
abana ne kujya kureba ibyo akajya kureba ibyo abandi igihe cyose urimo kuvuga ngo ndi mu YouTube nimo ndari bya Vitali ngo ndebe ngo Vitali injije ngahe yakoze ikintu wazerere wazerere mu mutwe wakaba urimo kureba ibyiwawe ugacungana n'ibyawe ibyo birimo birapfuka kujya kureba ibyo abandi uri inzererezi mu mutwe fata ku mavuta raho ngaba yazerere yatangiye kuvuga ngo agiye kure ibyo ntago imura nta nitabishizwe kuko ntabwo ari we nyiri yo cano yakaba arimo kureba ibya cano yagakurikirana iby'urugo rwa afite numva afite n'umugore n'abana n'inshingano nyinshi afite yakaba arimo kwita ku rutuka ajya kuri super manager yego yes aha hanyuma rero tukiri kuri super manager hari akantu super manager yagize hanze abita karahure undi muhungu araducitse turamubuze undi muhungu araducitse undi muhungu aragiye niko barimo kugenda bagenda baducika badusiga urumva rusine niyo watangiye agenda avuga ngo nta gikoyambaye gatimba urumva ejo bundi twagiye tubona benshi barimo baragenda badusiga super manager rero buya nawe ni nkaho yagiye rwose kuko wowe uburyo yishakajije n'uko yatwerekaga inyinya biragaragara yuko rwose yigendeye nawe yagiye yisangiye udukobwa mu igitenge urumva ariko nagatwiko super manager kwanga tunamwihanganishe numvisha abantu bamwe bavuga ngo ashobora kuba yaragize accident niba ari byo rero nukuri no kumwihanganisha kuko mu buzima busanzwe bwa buri munsi ntabwo ari umwana mubi aganira neza mbese nta nimwe mu bantu nkuri cyane ama interview kubera ko aransetse n'iyo video iba yansekeje kubera ibintu aba yakoze ugasanga rero abantu bameze gutyo mu society ntibakabure kuko iyo baje arimo gusetsa abantu cyangwa babwira ibintu by'ubwenge abantu baramukurikira ugasanga bamwe bararuhutse abandi bafashemo inama ugasanga ibintu bigenze neza aha hanyuma rero turimo turasatira umusozo hari umukomediye witwa Tayikuni ni umupeti nawe arasetsa bya hatari hari akantu nawe ejo yari arimo ari kuvuga Tayikuni ari kuvuga kuri Jesuiza ndetse na Descartes avuga ngo mu Rwanda turamutse tugize ba Descartes benshi na ba Jesuiza benshi ngo ngitangaza makuru ngo ryatera imbere niko ubibona nawe tangaza makuru ryatera imbere kwa abantu babiri twabatubuye tubatubuye ntago abo twaba dufite baba ari abanyabo twaba dufite amakopi bivuze ngo mu Rwanda ibyo ngiyo abashatu uvuga ko tugize ba mwanafunzi benshi bari kopi twaba tugira amahirwe ariko siko biri ahubwo twaba turi mu kajagari n'ibintu bidafite umumaro yego umuntu umwe akora ibintu ku giti cye akabikora neza mu buryo bwe abantu bakabyumva bakabikunda rero igihe rero twagize babiri neza ugakurikira ndukarekane rekareka ho nawe ntabwo nshyigiki wakurikira ndetse ukarekane niyo dufite ba Descartes igihumbi na ba Jesuiza icyabiri urimo kujya kubona ukabona ati wambwa weva muri ibyo ngibyo urumva ngo wakibwa ukabona wayipostinze ari abantu igihumbi wava muri ibyo wakibwa urumva wajya kubona ukabona undi ngo umukobwa wanyu ngo uturanga mushyize mu magoda bari kukumva babiri barahagije babiri bonyine barahagije kuko niba babiri bashobora gutitiza igihugu bagatitiza mbese public showbiz gashyuha abo babiri bonyine barahagije bakora habenshi ariko ntibivuze yuko hatazavuka abandi bacya kubera ko abarebaga Ronaldinho na Zinedine Zidane ntabwo bari bazi ko hazabaho Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ntabwo bari babizi yes kandi sahizi izo Lionel Messi afite na Cristiano Ronaldo ntabwo arizo Zidane afite cyangwa Ronaldo abantu bajya babyumva bivuze ngo nta gitangaza kimwe ko tushobora kuzagira abandi bakinnyi beza baruta Cristiano Ronaldo na Messi isi iracyahari bazabaho niyo naba ntagihari bazabyumva impemburo TV irahari YouTube ntabwo isaza ntawe uzayirimbura muzabireba n'abana banyu muzabibasharinge babirebe hazaboneka abandi bakinnyi bazacu duhigo nk'utwa Messi na Cristiano Ronaldo bitari muri uyu mwaka bitari muri uyu rimbere ariko mu myaka iri imbere bizaba kuko ntawe aruzi ko hari abasimbura bazaboneka bazasimbura Zinedine Zidane hazaboneka n'umutoza ushobora kuzatwara Champions League enye cyangwa eshanu zikurikiranya nk'uko tutatuzi ko Zinedine Zidane yatwara eshatu zikurikiranya bivuze ngo rero Jesuiza ni umunyamakuru mwiza mu bana bari munsi harimo abashobora kuzamufatiraho urugero bakabikora neza kumurusha mu myaka itaha n'abashobora kuzafata ibyo kuri Descartes bakabikora neza kubarusha ntabwo bivuze ko aho ngaho aribo kampara igihe cyabo kirajya kikarangira buri muntu agira igihe cye ese kuki abantu bakunda kugenda mu mujyi w'abandi kugenda mu mujyi w'abandi impamvu hari igihe ubona ariho nzira nonese sinakubwiye ngo aho inkuru ihindiye ntibicu byerekera aho nyiramwandi kurikira ijwi rirerire
Eh. Aho inkuba ivuge n'ibicu byerekera. Urumva? Rero no kuvuga ngo niba sahizi kugira ngo byumve neza bavuze ngo igikorwa cyo gutanga ibiryo kiri kubera mu mugi. Imodoka zo zazimeze gutya mu mugi ariko zerekeza. Yego. Urumva? Bajya gufata ibiryo. Bivuze ngo ibyo biryo byo byahamagaye abo bantu. Bivuze ngo izina ry'umuntu ukomeye ushaka kwamamaza ni wagana. Ushaka kugira gute ni wagana. Ushaka gutera imbere ni wagana. Ushaka kuvuga ni wavugaho kugira ngo amenyekane. Yes. Ngira ngo babikurikiye nabakoze ibiganiro babikurikiye neza ya Go TV show twakoranye kuko namuvuze inkuru. Ubwo natebwe kugishitsi nyine. Kugira ngo ngaraze ko bahinze ntabwo ari guhinga cyane. Uhinga umurima muremure. Uhere ntuza uhinga amajyaruguru yose yarangize Musanze na Gakenke ibihinge. Oya. Ushora guhitamo igishitsi kimwe kiri muri Musanze ukarwana nacyo ukakirandura warangiza ataza kuba ni umuhinzi nyawe umuhereza ibikoresho by'ubuhinzi muhe ni imashini zihinga muhe ni inka uyu nguyu yarashoboye ya Go TV show nuko nayigeze ngiye nakwaga ibiganuro ama TV asanzwe niyo nagendagaho ntaragira kuri ya Go TV show mvuze kuri ya Go nahise mpamagarwa muri iryo joro Jesse kizara postinze dekatara postinga rukara postinga papa cyangwa rapostinga kadafara bose baraposting icyo gihe uburwa ngo nayo natebuye nayo isuka nayo nayikurise kugihitse ndakirando bivuze ngo rero niba ushaka gutwika nyine nkafata ku mabuta niba ashatse gutwika akavuga kuri bari abantu nyine bazwe ibyo nishitse arimo gukurika arimo kurimbura ibishitse waramubonye smart girl ari mu kuvuga kuri Bruce Melody ngo ndagukunda ngo ngizo facette zawe zarandiye izo facette yisete ndafara ngo facette zarandiye zarandiye bira no gukubita kugishitse ati ngo warateruye wakoze mu bibi ukuvuga ngo rero icyo bivuze ngo abo bantu uramutaye kuri icyo gishitse ari utakivuze nabi ntacyo bitwaye nta kibazo rwose ikibi no kubivuga nabi kubivugana iyo umuntu mututserega ntabwo umubashishije kandi nawe ntabwo uba yubashye rero ubigenje neza nta kibazo rero gutukana abantu si umuco yego hari uburyo bwo guterana ubuse ariko ntabwo ahangara ubuse tuba turimo kuko iyo usanze uyu muntu bigezaho umuntu ajya kuri appearance y'umuntu ukawusanga arimo aravuga ngo uri arutwerwe cyangwa uri arikirwe reka ntabwo ari ibintu n'imvugo nyandagazi kandi mu kinyarwanda imvugo nyandagazi yandagazi uyivuze rira abantu nyarwanda niba arimo gutwika ubuse ubukwe bwa ruko ntitirimo kukurikira hari byo tsibirimo se no rika rika habyo byo se sagatwiko hari ubuse sagaye isagaye ntirusi yafata ku mavuta isizimya burundu ira closing irafunga ntaho uri kubera iki abantu bakunda ibintu byiza byabashimishije ko babonye ngo yaduhutse abandi babajwe n'uko ngo babonye yaduhutse sagare irazamuka uko bimeze no aha none nkafata ku mavuta nicyo kintu wamubwira nubwo umutumwa wamuhereza ubutumwa namuha yibakira ibintu bye kandi ntadohoke ku mugambi afite wo gukora iyo iriya album ye akomeze yiyubake kandi nibyo bamuvuzeho ntibimuce intege nkuko nabagize ibyo nabo yagize ibyo avugaho bitabaciye intege akomeze yibaka ibintu bye ariko mu bintu akora byose yirinde kugaragazamo amagambo seserezi kuko ntabwo ari meza hari abantu hari abafana utakaza kubera ibintu wavuze cyangwa wakoze rero kugira ngo bagumane no kugerageza gukora ibintu byiza buriya nta muntu wakarushije abantu bakomeye ngo usange na nk'umuyobozi runaka arimo gutuka abantu ariko hari impamvu akwisha imvugo nziza niyo yagakwisha n'imvugo iboneye yo kubakebura no kubera ko mbere na mbere kugira ngo umuntu akubahe nuko yiyubaha kandi kwiyubaha ntabwo ari ibintu bikomeye no mu mvugo bishobora kukuranga rero niba ugiye gukora ikintu ufata ku mavuta turamuza arazo ni umunyamakuru uzwi muri showbiz ntabwo uri gukora ikintu album nka patoloji ntabwo abanyamakuru bari kumwima interview batiriwe tukaba abandi bantu nabo kandi kuza gutukana nabo ntabwo ari byo nabo iyo babishaka bari gututsa kamwira ubuse biko yabihore yari yagaruka bivuze ngo rero ucukoje ntagusubize wose ukaba guhabutse urumva umugabo nyamugabo si igihagararo umugabo nyamugabo ni uwikaruma mu burakari nuko ngo icyo ubwo nubwo butumwa namuhereza aha reka tugushimire ndiye murakoze cyane reka tugushimire ku mwanya waduhaye ukaduha kino kiganiro kitari kigufi murakoze cyane ariko wavugiyemo ibintu bikaze
nkunda kwitangira ubutumwa nkigende. Nubundi niko bimeze. Niko byabyimera. Ya. Turagushimiye cyane kandi tunashimiye n'abakunzi bawe ndetse n'abakunzi bacu badukurikirana buri munsi. Tubabwira ngo akazi karakomeje. Baje bankurikira kuri Instagram ni MC Kabuhariwe. Mwanafunzi mbandi kubona uri gutwika mbandi kukurebaho cyane baje bankurikira ku Instagram ikindi baje bankurikira mu kiganiro live ku Izuba TV kiganiro yo star kiba saa 7 n'igice mbandi mu kiganiro kuzuba namukanya ndagiye urumva rero baje bankurikira kabisa tubaneza mu biganiro bitandukanye Impemburo TV bagende bakore subscribe ba sharing commentaire zabo tuzibone tumenye ibyo duhindura nuko twitwara ubundi tuzamurane ejo cyangwa ejo natwe tuzagire amafaranga nico tuba dushaka. Yes. Turabashimiye mwese mudukurikirana mudukunda. Wowe wakoze subscribe turagushimiye wowe turayikora ni umwanya mwiza wo kugira ngo cyo tubane mu biganiro byacu bya buri munsi. Biganiro byacu byo nakagaruka. Ciao ciao. Yeah man.